mukobwa atomboye rira zina ryayo nubwo yaramuhembye banafata amafoto akora n'inkuru the bene n'umuhanzi kuva yatandukana n'ira system ya Medinari kiriki itariki 10 z'ukwa 9 bamaze hafi misi 10 sinitatu 12 babitangaje hanyuma indi nkuru tugomba kwiruka muri amasaha nigaruka kuri Mugisha Benjamin twamugatse mu misi tugaruka ku gitaramo yivuga ko ngagiye gukora hanyuma mu masaha macye ashize aravuga ati mfite titre zigira muresha n'ubabereka titre ziri hariya avuga ati njewe noneho umuntu umenye izina ry'indirimbo ndi buze gushyira hanze muhi 1500 ariko icyambere the band nago nemera strategy akoresha mu gihe agiye gusohora indirimbo cyangwa gihe indirimbo yasohotse ari kuyipromotinga ibi ni ibintu bishaje rwose byo munsi ya kera yisi kirana roge pe titre 10 urumva indirimbo 10 yagiye ku nkuta nkoranyambagaze ara yashyiraho titre 10 muri zi titre noneho hakaba harimo titre imwe za bayitwa indirimbo ya mbere ni Electric Love Lost in the Moment harimo Heartbeat Tonight ya gatanu with you gatandatu ni closer karindwi ni plenty umunani ni fire icyenda ni whispers icumi ni unconditional avuga ko uzatsinda azabwa 1500 y'u Rwanda 1500 y'amafaranga y'u Rwanda icyambere ngiyewe izi yise titre nago nzemera nka titre ko biranashoboka ko ari indirimbo 10 zizaba zigize album ya gatatu azasohora tariki ya mbere z'ukwa mbere 2025 izi ni indirimbo 10 ziri kuri album okay indirimbo ari kuvuga izasohoka rofense tariki 27 z'ukwa gatatu ariko none akavuga ngo ukwa 9 utu ni 10 azaba ari kwa gatatu Jewe ni indirimbo imwe nzasohora tariki 27 zari kwa gatanu kwa gatanu wa gitanu akaba ati rero umuntu uzafora muri aya magambo 10 harimo ijambo rimwe rizaba ryitwa indirimbo nzamuha 1500 ngira ngo murabyibuka ko no kuri ni forever barabikoresheje sibyo ibi bintu ahanini byakoreshejwe igihe twari turi muri show biziri kuva muri analoge yinjira muri digital ukajya kumva ngo kungora challenge ngabantu bazabyina indirimbo neza asa neza abaye 1500 ukajya kumva ngo Mico the best yashyizeho challenge umuntu uzaririmba indirimbo ye neza azamuhaya the pen indirimbo iruka gusohora uyu mwaka turimo 2023 ubushize ni forever nabwo yatanze thanks yariwe n'umukobwa ntibuka izina kabisa yarayitomboye yarayamuhaye iyi nshuro rero nyuma iyo transition y'icyo gihe twavaga muri analoge twinjira muri digital reka danago washize umwaka twavuye muri analoge twinjira muri digital bavuga ni forever 2009 niyo mu kwa 12 nakoze ni forever forever niyo kuri 16 kwa 12 tuseze ibintu bya analoge Nasi ni barabo imbyara mukoreye ku nshuro ya mbere kuri ni forever. Icyambere. Ndambiwe the Ben wirirwa muri buno buntu bwato na hato ngo uyu mwaka nzaba tamari boom umwaka urashize album nayo tubonye uyu mwaka ngo ntago ibintu byo kunyita umunebwe muzabyibagirwa nzasoramo indirimbo nyinshi tugeze mu kwa 9 kurarangiye indirimbo ntiraza aho kuduha indirimbo atangiye kudukinisha iri cave tombora. Tombora yini? Ntago turi muri iri cave tombora. Giye muri loto. Nore garuki wacu uje muri roto urumva urumva yakagombye kakanya kubyuka mu gitondo atubwira ati ahubwo ngiyewe ndirimbo nayisohoye mwayibonye gute kuko one okay no manzi mukuru ashora kubaho intego z'indirimbo byarashoboka cyane urumva sibyo byarashoboka icyambere the ben n'umuhanzi mukuru ari gukora strategy z'abantu z'aba coming izi ni stile z'abasani bro muri 2018 umuntu utazwi n'abanyarwanda uri kuba ati kugira abanyarwanda bamenye ngewe ndashyiraho umufungo ninshyiraho umufungo abantu bashonje ni benshi barahurudukira ibyanjye ariko the ben your steps your step ariwe abantu abakunzi ba the ben bamwita number one artist muri East Africa muri East Africa not in Rwanda wumva abakunzi be revo bamufata ariko abo bahanzi ba Diamond bari kuri iyo level ubundi yo kuba number one artist in East Africa ntabwo ushobora kumubona asohora indirimbo ngo akoreshe strategy nk'iyingiyi yo kuvuga ngo indirimbo ngo zatanga 1500 1500 kwanza kuzina The Ben afite niba ari byo agiye gushyiraho kuri iriya ndirimbo ni ukuyica y'ubwayo amadolari 1500
dollar 500 n'amadollar se muhunga atanga live for free ni muri stade yarameze neze ejo ejo urumva yaratanze nabwo se yarameze neze muri stade ndaza kwereka amafoto ye Ben kano kanya yakagombye kuba yasohoye akantu gato yakari kuri yo ndirimbo ako kantu kakagenda kakaba virusi kuri TikTok kakaba virusi kuri Snapchat urumva abantu bagatangira kugakorera ama challenge ndirimbo gasohoka tuyifiteho ID hari bicumweru kimwe kino cyo giye kwinjira mu sozi guhera kwa guhera mu kanya kwa mbere uyu munsi nta muntu uzi sound yayo nta muntu uzi sound yayo jewe rero ibyo byose nta kibazo ariko nanone izi strategy ariko se fata niba zara ni ya mbere bashize hanze ariko niba pundi baraguhamagaye ukabubakira ama plank nkaya ngaya strategy nkize ngizi pundi murarangiye nta kintu mwije ariko fata niba yamukuriye kuri ni forever gute yabireka kare byaramukuriye ariko fata yaramukuriye se byamugejeje ndirimbo ya no se ni ntiyameze neza yarenze East Africa nuko bivuga ariko se the Ben n'umuhanzi wo gusohora indirimbo akagira drama Jebe bino nago mbyumva je nago nzi The Ben lega nago nzi The Ben wa drum yagiye gusohora indirimbo ubundi The Ben na Medi bamye bafita gakoryo bihariye mu Rwanda ku muziki w'urwanda naba silent killer The Ben kuva yatakaza iyo mood yo kuba mu silent killer akaza ku mihanda niyemera imihanda imwote ariko nago ushobora kujya kubona Medi ajya gusohora indirimbo akayishyiraho ikintu nk'iki ngiki arabamenyesha coming soon arakubwira ati coming soon guys abafana banje maze iminsi mumwumbuye soon ndabatamo ariko ntagaruwa kugura abafana uziki ntagaruwa kugura abafana kugira ngo abantu bamufollowinge bakunda ibihangano bye babikunde bakurikije amadolari 500 wateze ibindi bintu wabikora ni account y'abafana ba The Ben uziki ngiye mbona zibura niba ushaka gukora iki kintu ukora ikintu kiri big uvuga ati twebwe umuntu uzatombora izina ry'indirimbo tuzamwubakira inzu tuzamuha ikibanza tuzamuha imodoka icyo gihe uzaba ukoze igikorwa nyine cy'umugabo nk'uko wita umuhanzi wa mbere muri East Africa uzaba umwami kuko uzaba uhinduye ubuzima bw'umuntu thanks asubwo nawe thanks nawe guhindura ubuzima ibingi byakomeje gukorwa na account y'abafana abantu barakubwira ngo ye miliyo se kwa wowe ngo thanks nyine ibingi byakomeje kugana na account y'abafana izigiye kintu bona utuntu natubiri cyangwa umuhanzi uri kuri iyi step wakagombye gukora ibi bintu nari umuhanzi bana ni wa muhanzi zanze gushya ni wa muhanzi wasoye video bikanga agasohora amahiti bikanga sanatanze thanks cyane ni namenye yatanze thanks ariko we nyine ari umuhanzi mushyashyo giye kandi byaranamukore yari akeneye kumenyekana abantu baramumenye The Ben ikintu cyonyine akeneye gukorera abanyarwanda n'abafana bamukunda ku isi hose ni ukubaha indirimbo nziza The Ben giye kintu navuga ni nk'utuntu nka dutatu gusa nkurikije wenda uko nabonye iriya challenge yani forever ukuntu byagenze wa mugana ahemba uriya watomboye ni umukobwa watomboye iriya zina ryayo nubwo yaramuhembye banafata amafoto akora n'inkuru The Ben ni umuhanzi kuva yatandukana n'iriya system ya Medinari kiriki yo gutuza cyase ukuri ibintu utabanje kuvuga ukarekura banga ntacyo uvuze ibyo nyine bakoragamo byanze Medinari kiriki barawusigaranye bunaba silent ntago bavuga ntuziyona bakora amakuru bayakoresha ibikorwa arakwihore narakwihore The Ben rero kuva The Ben kuva yazi imihanda bamushyizeho umugore aramukubita yaratwara ikamyo ari kubwiriza yarabihora arimo arabwiriza Ben rero we umarasengera leta z'umwe za Amerika ntere nka 2022 kuva yahura na Pamela bagakundana 2019 kugeza ubu nk'umuhanzi era mu kwambira uvuga kugira mu kwa 12 a trending buri kantu kose agiye gukora mbona akabyazamo inkuru reka afashe kano kana gashyize kuri social media ubu kagiye kuhera ubu kano kanya muri radari kugeza kwa gatana rilize indirimbo kavugwa nibaye mbura umuntu uzatsinda azavugwa indirimbo nage hanze mbibona nka strategy yo kugira ngo akipinga ya ariko makuru no gucuruza iyo strategy ndayemera puni ariko ikora ntasha ikora muri iyo sector gutanga amahirwe nyine nibyo njye kumubaza ntabwo ashaka gutanga amahirwe ikora mu bahe bantu ibyo bintu bizatuma ministre utuma twishima guhamagara mugirane deal ibyo bintu kuba washyize 1500 bizinteresa umu politician hoya bizinteresa wa muntu ugiye kuyatsindira kandi bizamutima bizasiga ibyo bintu bizinteresa umushoro
umuntu w'ikarongi nahabwa 500 arubwa mbere afashe byanze yo kunza dafa the ben nk'umuntu wa mate umuntu w'ikarongi streaming the ben cyo zingahe mu cyumweru umuntu ariko nibura mwumva kuri radio nibura musaba kuri radio kuri Kuris arya ya indika wongi bayita gute ni yahari isangano wenda kwisangana ramusaba kambwire pone niba strategy yarayikoresheje umwaka kuri ni forever gakunda ni forever kaba best video gatwara ama award kabindi migacu buzima bwagarara niyireka tureke izakunda ariko the ben ni umuntu udashaka gutanga mayo gukora makuru arashaka gukora makuru gura mukomeye kujya mu kwa cyane kandi nako birakunda ubusa nibagiye kumuvuga ikintu cyose amakuru akarizi ngimo nagakomeza kwa cyane kukarangira kwa cyane kujya mu rajya kurwana na kumwe wowe urajya kurwanira zirankuru naba yamana urabona yamana iminsi amaza sore ndirimo yamano akeneye ira strategy ntawe ntawe yabasa uko naka ntagafite umubagara cyane none se wakwishura element miliyoni none se wakayikoresha no strategy ya 500 rega ntago tubona abandi bakoresha niba kukubwira niba strategy no mwanda crowd nta batabikora niba no mwanda ntago tubona babikora ko tubona batabikora nafata umuramo w'indirimbo kandi bimukorera nafata umuramo w'indirimbo buzima muramuvuga gora mu komedia kwa cyane hari ikintu challenging aho abantu bastari bo mu Rwanda niba umuntu avuga ko nakora niba afata umuramo w'indirimbo ubuzima avugwa urumva bitamukorera tujye mu mibare kandi ngira rugero bigukorera si bigukorera tujye mu Tanzania kandi ubuvuga gora mukoye kunya mu kwa 17 ari wowe n'uvuga nese ya mana avugwa kangahe kandi aba yakoze ndirimo nziza nyine kuki atavugwa ya mana rero the ben yamenye ko ndirimo nziza mukeneye kumuvuga ni ure ugeza hano ashaka uwo muntu wakoze ndirimo nziza ariko nitumumenye nitunamuvuge ni ukeneye ira strategy kuki atayikora nawe ntago ari muri game ye ubwo uyikora bikamuhira arakomeza ikore kugeza azanye undi muntu reka njye nguhurugero pondo njye ikintu nchinja aba bastari b'ubwabo rwose utu tuntu tw'udufaranga birirwa bashyira kuri social media no kwisebya ahubwo izo 500 mili nazifata zikenuzemo aguremo imyenda azakoresha mu ma interview yijya azaba yasohoye indirimbo nateganya uburyo azaza kuri radio ISIBO akajya kuri televiziyo ISIBO akajya kuri YouTube ya Pundit TV akajya kuri radio Isangano akazamuka akajya kuri RCM Sanze akaza akajya kujya akicara bakamuhata ibibazo by'ibintu bimaze imyaka 14 bimuvugwaho yaracecetse yarabikwepye cyangwa se niba kuko ashaka kutwiyereka nk'umuntu ufite amafaranga umaze kugira icyo agira nahindura ubuzima bw'umuntu tubibona mbwira basi umukozi wo mu rugo wakoreye umuhanzi kano kanya akaba avuga ati njyewe nakoreye kanaka ibi byose mfite niwe mbikesha mbwira umutaksimeni umumotari mbwira serivisi zose zitangwa mu gihugu ahantu uzagenda umanza akakubwira ngo kanaka mpinduriye ubuzima w'umuhanzi umufana cyangwa cyangwa umuntu wowe na wa muhanzi cyangwa se umuhanzi nyirizina akakubwira ngo njyewe umuhanzi mugenzi wanjye nawe yampinduriye ubuzima nitujya nko muri Tanzania Diamond Platinumz yashinze Wasafi arikora amaze kwikora azana Harmonize abona bidahagije azana Rayvan abona bidahagije azana Lavarava abona bidahagije azana Mbosso abona bidahagije azana Mozutu abona bidahagije kano kanya bafite witwa D Voice Ibugande aba Queen Darling Ibugande Dr Jose Camilo ni guhera 98 album ye ya mbere ayishyira hanze bafite Mayanja Family amukurikira Mayanja Family yose yarayizanye yazanye muri umuntu nawe paraso azana wizo manizo azana AK-47 nubwo yitabye imana imana imwakire mu bana sibyo nitujya mu mupira w'amaguru tuzabona basi wa mana buba tugende twinjire mu muryango w'iwabo dusangemo abakinnyi uko bakurikirana si wa mana buba urumva hakajyayo yunusu n'uyu ngu usigaye akina muri Rayon Sports avuye muri APR yitwa nde Ombarenga Fitina sibyo nitujya muri famiye yo kwa Muhajiri turabona Muhajiri turabona Harura niyo nzima turabona uyu nguyu kapiteni w'ikipe y'igihugu Amavubi Jihad urumva imano nyine cyangwa tara yawe ukagenda uyisangiza abantu bakwegereye ba hafi na hafi mu rwego rwa gushaka ejo heza hazaza ariko umusi nta amafaranga arimo fata bitandukanye na Tanzania twebwe nagera amafaranga nta amafaranga arimo kuba wavuga ngo wahandi umuntu ubuzima nawe ubwawe umwaka ushaka gushaka nta miliyoni ijana nyine bando bando nanjye kukubereta mwumve amafaranga ahantu ari Tanzania ba Diamond amafaranga barayabona ngiye gushyiraho akado yarashatse mumbabarira ngo manziza twebwe sari he ari hehe ingingo yanjye nayisoje reka fata soze igitenge ingingo yanjye pundi kavuga
ibyo bintu n'ibyashoboka ko namafaranga ari kandi The Ben kari gufata 1500 akabishyira kuri tombora akabishyira kuri Recave kuri kurusimbi ibyo 1500 n'ibyavamo video ya Green P none njavamo dio ya Green The Ben uryo amazamo abireka ajye gufasha Green P ale kuryo strategy akoresha mu kwamaza ibihangano byo mpamvu umubwira nyine mu muziki wa Green nawe n'ubuga bagomba kwimenya ahubwo se rega Green nawe agomba kwimenya Green agomba kwimenya Green agomba kwimenya The Ben uko amaza indirimbo yes The Ben aheka Green paka kugeza ku herezo none uko amaza indirimbo aya abeka kwamaza n'irya ari company tawamaza ukubiza n'irya ari umuntu agara kwamaza ikorwa ukubiza n'irya ari umuntu areka kwamaza ijyangano cye ikintu gikomeye cyane kuri iyo ndirimbo Ben agiye gusohora indirimbo kuwa gatanu amahirwe menshi ari 99.9% ntabwo iyo ndirimbo izasohoka kuwa gatanu Fataruji yagombaga gusohoka mu kwa cyenda mwaka w'2021 ntabwo yigeze asohoka kubera iki Ben album yagombaga gusohoka imyaka ine ishize ntigeze isohoka Album ya Bruce Melody yagombaga gusohoka muri sama muri ntigeze isohoka iri tangazo naryo rivuga rero ngo indirimbo ku wa gatanu nta kizere mfite ariko wenda ibyo ngibyo simbiha agaciro cyane ikintu mpa agaciro ni iki sound yayo ihari sound yaryanze mu cyumwe kuri TikTok harigira yaryanze mu kino cyumwe mwibuke ko tugiye muri 1:55 AM kwa coach Kael kwa Bruce Melody bo barangije kurekura imiriro y'indirimbo yabo bakoranye n'umunyakinya witwa BN barangije gushyira hanze amafoto n'amajwi n'izina ryo ndirimbo iyo soundtrack yagiye hanze indirimbo izaba yitwa iyo foto Bruce Melody nawe urebye byose video yose iko zarayifite odirarangiye urebye nabo muri 1:55 AM bari mbese bameze nka kwaku nirengarenga nkumene bameze nka kwaku ndi sniper bari ebana ari kurebera muri jomera avuga ati hingutsa gatwe nkumene umutwe none urahingutse ese Bruce Melody koko niba ashaka gukubita inkoni The Ben kunda nkuko yabivuze The Ben na sorry ndirimbo kwa gatanu Bruce Melody sorry ndirimbo kwa gatanu ibi bintu nibyo nyoneye muri showbiz y'u Rwanda kubera ko showbiz y'u Rwanda kuva mu mwaka w'2009 abahanzi bose batinya gusohora indirimbo kubera ko mugenzi we yasohoye ngo kanakagiye gusohora urumva ngo bana ngo pundi ngo wadropinze Krisizi yigeze kubikuraho ikiganiro ku kurema Krisizi arababwira ati ibyo bintu mwebwe abasaza mwihaye mutinyana ngo kanaka yasohoye indirimbo ngo reka tube tumuretse jyewe nzajya ncunga mwasohoye indirimbo nanjye nyishyire hanze nanjye nsohore ngaho nate hanze nawe ikintu nshimiye The Ben cya mbere ni uko nawe iyo myumvire yayirenze kubera ko Bruce Melody yabitangaje mbere ko agiye gusohora indirimbo iyo abakiri ku myumvire ya kera yari gutegereza Bruce Melody akadroping ariko niba ashobora kuba kuko Bruce Melody ashize icyumweru atangaje iyo ndirimbo shobora kuba barategereje icyo cyumweru bakabona nayo ati nanjye reka mbatire urumva rero guys Bruce Melody na The Ben asunda izi ni kwa gatanu niba mushaka guca impaka undi The Ben yashyize itariki hanze yo gusohora indirimbo tariki 24 z'ukwezi kwa 27 na 27 kwa gatanu ni kwa gatanu Coach Gael Bruce Melody mumbabarire kwa gatanu the same time the same hour the same minute the same second indirimbo ije hanze ni indirimbo bamenyesha abanyarwanda ku itariki 10 z'ukwa 9 bamaze hafi iminsi 13 babitangaje urumva bayiduhindirimbo natwe ikindi kintu nsaba aba bahanzi babiri nta muhanzi n'umwe nshaka kuzumva mbwira ngo indirimbo YouTube yayivanyeho zira byararangiye ibyo bintu rwose nibyo nababwiraga ni sisteme zo murari zo muranda roke kandi bari gushyiraho sengi zo byararangiye The Ben yasohoye ni forever aririza ngo indirimbo yavuyeho kubera copyright zazatuma barongera barayigarura ejo bundi muri sikosa yagaragayemo nabwo ngo indirimbo yagi ngo baraya prodinze yo utabizi na Ruskana byarabaye kuri sesano yo yavuye barongera barayigarura bro muri 155 ariko se ubundi zo rebo nta batekinisiye zigira nibyo nibaza none se The Ben gute bambwira ngo The Ben yagize copyright ya 1p ya 1 RPM mu gihe ari umuhanzi uri managing wa na 1 RPM
ningo kuvuga ngo barizwa muri 1:55 AM none 1:55 AM yasibye indirimbo yawe ngo kubera copyright niyo kuvuga ngo ISIBO airport ikiganiro cyawe ngo cyangwa aha rebi ISIBO radari turi gukora none live kuri YouTube none ukajya kumukumva ngo ngo cya kiganiro mwari mwakoze ninjoro ngo ISIBO TV yagisibye ngo cyaje kubera ISIBO radari